Mu mudugudu wa Gahoko mu kagari ka Kirurira hani mu murenge wa Mukingo aherutse kumvikana inkuru kwa gatatu w'icyumweru cyashize iyo umugabo witwaga Niyonsenga Ruwi w'imyaka 37 wakubitiwe mu kabari nyuma bikaza kumuvira mu rupfu. Nyina umubyara aganira na BTN TV yatubwiye ko ngo umuhungu yavuye mu kabari agira mu rugo yakubiswe ari intere ngo bamubajije ababwire yuko ngo yakubiswe n'uwitwa Rufonsi avuga ko ngo bahise bihutira kumugeza kwa muganga ku bitaro bya Gatagara ngo mu gihe bari bamujyanye biza kurangira baguye mu maboko. Yaba nyina umubyara ndetse n'abatuye muri uyu mudugudu babwiye BTN TV ko ngo icyumweru kirenze urwego rw'ubugenzacyaha RIB rutwaye umurambo w'uyu nyakwigendera ariko ngo kugeza kuri ubu bakaba batarawusubizwa ngo ashyingurwe. Ibyo bavuga yuko ngo biteye agahinda ahubwo ngo bahabwe uyu murambo maze ngo bakawushyingura. Umwana wanjye baramwishe nyine nyakwigendera yaraje aratubwira ngo yakubiswe na Rufonsi ngo atabarwa na Sirivani na Rukundo. Twamugejeje mu nzira ahitagwa mu maboko yacu. Tumujyanye kwa muganga. Akimara kubitubwira ngo twahise nyine tubimenyesha ubuyobozi. Twabimenyekesheje Gitifu, Gitifu abibwira izindi nzego zimukuriye. Kugeza ubu ntabwo turamubona ngo tumushyingure. Uwo dukeka yaragiye ariko arimwo haha hose ntabwo yagiye kure. Umukuru w'umudugudu ni muramu we ntabwo rero yari kumufata. None se yatamwicaye ari gutoroka ajya he? Icyo ahunze ni iki? Ikintu mwankoraho uvugize ni uko mwamushakisha mukamufata mukamufunga. Turasaba ko baduha umurambo tukawushyingura n'uwo wamwishe agashakishwa. Aba baturage bavuga yuko ngo uyu ukekwa witwa Rufonsi ngo wamukubise ngo atagiye kure ngo kuko ngo akidegembya mu duce twa hafi aho. Ibyo baheraho basaba inzego zibishinzwe ngo kuba zafata uyu ukekwaho ngo maze nyakwigendera akaba yahabwa ubutabera. Ikibazo ko batwiciye umuntu ntibanamuduhe ngo tumushyingure. Ntabwo tuzi ikiri kubitera. Leta iratubwira ngo ntidutegereze bazamuza Arufonsi baravuga ko ari naha ngaha ntari mwaka gaca ariko ari mu kandi gace ko hakurya kuko twabonaga abanye n'abaturage twabonaga nta kibazo rero kuko tubyumva tumva ko yakwitiwe mu kabari ariko ntabwo twari duhari ntabwo twabihamya amakuru yatubwiye ko yakwitiwe ifiyo mu kabari twumva ko yakubiswe n'uwo bita Arufonsi. Rufonsi yaratorotse ntabwo turashyingura icyo natwe nicyo kibazo dufite. Turasaba ubuyobozi nyine umuntu bakamutuzana tukamushyingura n'inzego z'ubuyobozi nyine zigakora iperereza. Aba baturage bavuga yuko ngo intandaro y'aya makimbirane akunze kugaragara muri aka gace maze ngo agateza impfu za hato na hato ngo akomoka kenshi ku nzoga z'inkorano cyane cyane inzoga ya Kanyanga bahamya yuko ngo iganje muri uyu murenge wa Mukingo. Aba baturage bakavuga yuko ngo izi nzoga ziramutse ziciwe hakiri kare aya makimbirane akunze guteza impfu za hato na hato ngo byagabanuka. Igisha inyuma wishashya inanga havuga ubusinzi n'inzoga z'ibikorano. Izo nzoga rero barazinywa bagata ubwenge bakica abantu. Abantu batanywa izo nzoga ntibica abantu. Inzoga yitwa Kanyanga kirabizi n'abapolisi barakubitwa z'ubwo ngubwo umupolisi yakubitiwe ahantu abazi ko hari ikindi kibitera. Ubwo rero twebwe nta kindi kintu twarenzaho n'ugusabaza leta. Umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefoni yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Elasme maze atubwira ngo kuba uyu murambo utarasubizwa aya makuru yatangwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuko ngo hagiye gukorwa autopsi ku birebana n'ukekwa ko yaramukubise yakurikiranwa. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza avuga ko ngo igihe cyose batarabona igisubizo cy'icyateye urupfu ntawakurikiranwa. Bagiye gukora utubusi bw'umuntu umuntu wapfuye ariko ngira ngo ibyiza ubwo wahamagara RIB niba bafite ayo makuru yaho bigeze niyo yaguha amakuru neza ariko umuntu wapfuye hakabonekamo iki nafite nk'amakimbirane cyangwa se kutumvikana ku cyamwishe kandi harimo abantu hari abantu bavuga jitamo ko yakubiswe abandi bakavuga ati ntiyakubiswe. Icyo gihe rero niho hafashe umwanzuro uko ajya gukorerwa sipesifike kugira ngo ashyingurwe abantu bazi cyamwishe noneho n'abakurikira ngo babe bakurikirana. Autopsi itaratanga rezulta ngo bigaragare ko uwo muntu yakubiswe koko nibaze ko uwo muntu yaba arenganye. Niyo mpamvu bagiye gukora test yo kugira ngo bibe determine ko umuntu yakubiswe koko noneho habaho gukurikirana none enfet igihe cyose hataraba rezulta za ziri medikali abantu bakwihangana noneho bizaza bakaniho bazafatwa umwanzuro. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru ariko kugeza amagingo ntibatwitabye. Mu tugari two muri uyu murenge wa Mukingo hakunze kumvikana
impfu za hato na hato ariko abaturage bakavuga yuko ngo ziterwa n'urugomo rukomoka ahanini ku nzoga z'inkorano ziganje imikiyo byabwenge cya Kanyanga. Abaturage bemeza ko ngo inzego z'ubuyobozi zizi neza yuko ngo iki kiyo byabwenge cya Kanyanga gihari ariko bagatunga agatoki ubuyobozi ko ngo bananiwe guhashya iki kiyo byabwenge cya Kanyanga gikunze guteza urugomo muri aka gace maze bikabyara impfu. Nyakwigendera niyo nsengaru yitabye Imana afite imyaka 37 akaba asize abana batatu ndetse n'umugore umwe. Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu mudugudu wa Gahoko ni mu murenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza mu ntara ya Majyepfo. Tubona nta kintu abyitaho turi gutabaza nyine bagikureho kuko dufite abana b'iminja bashobora kugiriramo ikibazo gikomeye. Ngo ngewe mudugudu mbona nawe hari ikintu bifite mu ruhare kuko uwa mbere yaguyemo arahagera ntiyagira ikintu akora. Nuwa kabira guyemo urareba ko ahise yigendera urumva ko nabafite mu ruhare. Nabaturage batuye muri uyu mudugudu wa Nyabikoni mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kigali barimo gutabaza ngo bitewe n'umushoramari wahashyize akabari agacukura icyobo gifata amazi y'umwanda ariko ngo ntagitwikire ibyo agahoma munwa ngo bagahategura intebe zigomba kwicaraho abakiriya ku buryo umukiriya uhagurutse ahitagwa muri iki cyobo ngo ubundi bakaza bakamusaka ibyo afite bakamucucura. Bamwe mu baguye muri iki cyobo baganiriye natwe umva uko babitangaza. Turaza twaka ahantu twicara ko twari abantu bageze kuri batandatu baduterera tebo hano imbere ya kiriya cyobo kuriya mukireba turicara. Tumaze kwicara icyabaye gena afashe telefone umuntu yampamagaye mfata telefone subiye inyuma gatoya yarangiye n'ubundi ngwe muri ura mwobo mpamagara nyirakabari ndamubwira ndagira ngo mfashe hano mburiyemo telefone yanjye kandi mburemo telefone yanjye mubwiza ukuri ndanamubwira ni Infinix Hot 10 gusa icyabaye bambwiye ko ntawe nabuze ariko mu byukuri umuyobozi mudugudu aho kujya kimuri kibazo nkuko ashaka nkuko ari mu nshingano ziwe byarangiye mu gitondo aje kukividuza icyobo akividuje telefone ayikuramo arayifite mu ntoki ze nawe wakividuje kugerana n'isaha ntabwo ndabona nyirakabari ariko ntandwe n'ugiye by'umwihariko nahabwa ikiri nzima yapfuye kandi ubu tuvugana nta nubwo ari nanjye genyine uguye muri kiracyo kuko hano hari abantu barenze batatu cyangwa bane harimo n'abafite ubumuga barimo hariyo kandi baguye muri uwo mwobo. Yewe no mugabo yaguyemo ndaha ngaha kuko iyo hataba abantu abahise amanukamo azi nuko bahise bamufata bita bafata bene hano bahita bazamura ahubwo icyabaje nuko nyirakabari ahise yiruka. Njyewe nari nicaye hano ntambutse ngiye mu rugo mba muri iki gipangu kidukanaguyemo birimo kumva Hakizimana Olivier. Usibye bano bamaze kugwa muri iki cyobo babiri muri bane bavuga ko baguyemo n'abaturanyi bavuga ko batabaza ngo kuko abana bashobora kuza gukinira uruhande rw'iki cyobo basabye nyirakabari gutwikira nyamara akabirenza ingoyi bakanabimenyesha umukuru w'umudugudu nawe ngo akabirenza ingoyi basaba ko batabarwa n'ubuyobozi bwangu ngo kuko ubuzima bwabo burimo gushyirwa mu kaga. Impungenge dufite zikomeye n'iz'abana birirwa bahakinira bashobora kugwamo rwose bigateza ikibazo kandi ikibazo gikomeye kirimo ni uko ubuyobozi bubizi bukaba nta kintu buri kudufasha. Mudugudu yitwa Nyirasheja Anne-Marie. Ikibazo gikomeye kirimo uwahoze ari nyirinzu wa hano wagicukuje yaragurishije uwaguze rero tubona nta kintu abyitaho turi gutabaza nyine bagikureho kuko dufite abana b'iminja bashobora kugiriramo ikibazo gikomeye. Ahubwo ngewe mudugudu mbona nawe hari ikintu bifite mu ruhare kuko uwa mbere yaguyemo arahagera ntiyagira ikintu akora n'uwa kabiri aguyemo urareba ko ahise yigendera urumva ko nawe afite mu ruhare naho nyirakabari nawe njye nabashije kumugeraho umugabo wanjye amaze kugwamo ndamubwira nti umugabo wanjye aguyemo arangije aransubiza ngo ntacyo bafite ndamubwira nti icyobo kiri iwawe kandi umuntu avuye iwawe arambwira ngo ntacyo bafite ngo nta kintu yamarira ubwo ndatangenda mbura icyo nkora. Turasaba ubuyobozi bwose budutabare kuko abantu bashize dore uyu nguyu naheruka no mu kazi rwose. Mudugudu nyine ashobora kuba aziranye na nyirakabari kuko na mu gitondo bagiye kugisiba umugore w'uriya mugabo ahageze ababwira kuki musiba igihobo umugabo wanjye yaguyemo ntimugire icyo mubivugaho arangije aramubwira ngo mva imbere wa mugore ngo mva imbere ahita amwirukana cyane none arababonye ahita agenda ubwo nyine bafite uko babiziranyeho
na nyirakabari n'iki cyobo wenda bafite imisi yababifitemo ubwo twahageraga umukuru w'uyu mudugudu yakubise amaso itangaza makuru afumya mari igendera na nyirakabari nawe bibuko ibyatumye tuvugana na Ntirushwa Christophe umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Kigali mwirwe rya vuga ko kino kibazo bagiye kugikurikirana kwa kimenyeso rimo turagikurikirana kuko icyo cyobo cyari gihari ariko uzi ko ibyo byuzuye babisaba ngo bongere babibidure mu gihe bataracukura ibindi nubwo buryo rero bari bagicukuye ariko bongera ngo aho tuvuganira ahangaha cyamaze gusibanganya kugira ngo gisure gikoreshwe usaba ko yakwishyurwa kuri telefone yamaze kwangirika nk'ubuyobozi bwo mu gihe kubihuye murongo nyirakabari aramuriha telefone kuko itegeko ravuga ngo igikorwa cyose cy'umuntu giteje ikibazo kuri mugenzi we nyiri igikorwa cyateje ikibazo agomba gusubiranya cyangwa se akariha ibyangirijwe n'igikorwa cye ese kuba mudugudu akirwa mu majwi kuba akorana bya hafi na nyirakakabari ibituma abaturage barengana ntibitangwemo raporo byo byaba bigiye gukorwa hiki Ntirushwa Christophe arakomeza izo mpungenge z'abaturage tugiye kuzisuzuma na ubushishoze ane dusanga ibyo bavuga bifite ishingiro bazafata ibyemezo bikwiye kucyifuzo cy'abaturage bavuga ko uyu nyirakakabari yakagombye kuvuza abamaze kugwa muri iki cyobo no kubishyura ibyo baburiyemo ndetse akaba yanacibwa amande ngo kuko bidakwiye ko icyobo gifata amazi cyakagombye kurangara kandi ari ku nzira rusange yifashishwa n'abatari bake BTN TV mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.